Igishanga cya Kageyo kiri hagati y'imirenge ya Mwiri, Rwinkwavu na Gahini mu karere ka Kayonza, usanzwe cyahingwaga mu gihe cy'imvura gusa, kuzuba ntikibyazwe umusaruro kubera ko nta mazi ahagije cyagiraga. Nyuma yo kubona icyo kibazo, Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi ibinyujije mu mushinga ugamije guteza imbere amajyambere y'icyaro, yakoreye abahinzi urugomero ruzakwirakwiza amazi muri icyo gishanga, igikorwa abaturage bafata nk'igisubizo mu kongera umusaruro. Tugiye kujya duhinga igihe cyose amazi adufashe mu kuhira iyo myaka. Hose tugiye kujya twuhira, kuko mu bigaragara na hariya hari amasambu atajyaga naho nta kamaro yagiraga, umuntu yayahingaga imyaka ikuma, ariko ubu tugiye kujya tuvomera imyaka usange hano ikibazo cy'amapfa gikemuke. Twayaga tugira igihe cyo guhinga kubera ko ari igihe cy'imvura, ubwo twarindiranyaga amezi y'imvura, ariko ubusanzwe buri gihe cyose ntabwo twahingaga buri gihe kubera izuba, ariko kubwiriya damu ubwo numva buri gihe cyose tuzajya tubona amazi. Nk'aba ngaba aba bahinze aha hafi buhiranye n'imyaka yabo. Ikiza tumarira ngendebye tuzahise duhinga ishuri ebyiri ku mwaka seze ebyiri, ubu tuhumbukiye rimwe, tuzasarura rimwe mu kwa cyenda, tuzadutera umuceri mu kwa karindwi, tuzadusarura mu kwa cyenda turima, mu kwa cumi dushyiramo umuceri. Ntabwo tuzongera kubura amazi, ubundi twahingaga umuceri tukabura amazi, ariko ntabwo tuzongera kuyabura. Ni musozi kandi abegeye hano ku gishanga hano turatwuhira, nkanjye ntuyaha ni uko ngo nzayanuhira. Umuyobozi w'umushinga ugamije guteza imbere amajyambere y'icyaro Bisangwa Inosa avuga ko hazitabwa kuri icyo gishanga n'inkuka zacyo huhirwa ibihingwa byatoranyijwe. Harimo no kubagezaho ibyerekeranye n'imbuto n'amafumbire binyujijwe muri koperative, kuko harimo koperative hari indi yitwa Indatwa, nayo yafashijwe kubaka ubushobozi muri koperative mu bintu bitandukanye. Hari ukuba uburyo koperative yatera imbere, hari uburyo bwo kuzamura umusaruro ari mu gishanga, hari n'imusozi. Uyu mushinga wahisemo ibinyampeke, harimo ibigori, harimo imboga n'imbuto, hakabamo na soya, hakabamo n'ubworozi n'umuceri. Umuceri niwo uzayohirirwa hariya, twakoze muri hektari zigera kuri 662. So harimo no gukora amaterasi imusozi kugira ngo babashe guhinga banazamura umusaruro. Uyu mushinga watangiye gushyirwa mu bikorwa guhera mu mwaka wa 2014, ukaba uteganyijwe kuzarangira muri uyu mwaka wa 2019, ufashije abahinzi b'umuceri, ibigori, imboga n'imbuto 1,556 bo mu karere ka Kayonza honyine, bagakorerwa n'imihanda izabafasha kugeza umusaruro wabo ku masoko. Ibikorwa remezo nk'ibi kandi biri no mu turere twa Gasabo, Gatsibo, Gicumbi na Muhanga, bizagirira akamaro abaturage babarirwa mu 42,000 bakora ubuhinzi n'ubworozi. John Bicampaka, Televiziyo Rwanda, i Kayonza.